Yes, nongeye kugusohoza nkwana ikaze wowe mukunzi wacu dama kudukurikira umunsi ku munsi. Reka ngubwire ngo uri agaciro cyane niba waramaze gukanda subscribe kuri channel, kubera ko n'ubundi amakuru meza ndetse n'ibiganiro byiza bicangaha ku Nashyo TV show uzajya ubibonera ku gihe, kandi tukajya turushaho no kubana gatanu ku kandi mu muryango mugari w'Inashyo TV show. Mwamaze kuba mwahitamo neza, mwe mwamaze kuba mwakanda subscribe. Birumvikana rero muraka kamwanya hari byo tugiye ko twagarukaho mu makuru yakomeje kugenda aragarukwaho n'ibinyamakuru byo bitandukanye, by'umwihariko Kivu Morning Post ni kinyamakuru cyo mu Mugagoma, ndetse na Rwanda Tribune kinyamakuru kitugezaho amakuru meza kandi yizewe. Na makuru yakomeje kugenda aragarukwaho n'ibinyamakuru byo bitandukanye ari kuvuga ko u Rwanda rwamaze ko rwafatirwa ibihano ndetse na warning, kubera ko inama yabaye ku munsi w'ejo niyo myanzuro ngo yaba yavuyemo, kuko aya bakuru yabashe kuba yatugeraho ku munsi w'ejo, ariko nona nabwo haje havuga izindi nkuru zigiye zitandukanye ku barwanyi umutwe wa M23 wamaze ko wafatirwa imyanzuro na Felix Antoine Tshisekedi. Yiyemerera neza avuga ko nagiye na kimwe hazaba bwumvikane hagati y'aba barwanyi umutwe wa M23 ndetse na Felix Antoine Tshisekedi, ko nabwumvikane nabo kibuzongera kubaho kugira ngo barebe ko ngo M23 ishobora kuba yasubira inyuma cyangwa se akaba bwumvikane ko intambara yarangira. Ibyo ngo ntabwo bizigira bibaho, ngo Felix Antoine Tshisekedi agomba kongera kwegura intwaro agashoza intambara ku barwanya umutwe M23. Nibyo rero n'ubundi bizindutse biri kuvugwa ku basirikare basaga 15 muri iki gitondo maze kuba basiga ubuzima ku rugamba. Ibiri kuvuga byo ni byinshi, ditware ya Masisi mu gace ka Moko n'ubundi ahabaye isibaniro y'intambara, urugamba rwakomeye hano hafi y'Umugagoma, abaturage ihohoterwa ryo rirakomeje. Muri bwa ko Felix Antoine Tshisekedi yamaze kuba yasaba ko igisirikare cya MONUSCO gishobora kuba cyava muri Congo, kubera ko ubu ngubu ngo bashobora kuba bashobora kwirwanirira nk'abaturage. Ibyo ngibyo rero byabaye ubwo n'ubundi yaramaze kuba yavuga ijambo ndetse amaze no kwishimira ibihano byamaze guhabwa igihugu cy'u Rwanda. Nibyo rero tugiye kuba twagarukaho, ndetse n'amakuru akomeje kugenda aratiza imbuga nkoranyambaga. Ndagira ngo n'ubundi unyereke ko turi kumwe, niba uri mushyashya kuri channel nyereka ko turi kumwe, ukanda subscribe aho ngaho kukamenya tukumutuku, utanga n'igitekerezo cyawe aho waba uri hose mu mirimo igiye itandukanye. Ushobora kuba waraye akazi kizamo ukaba ugejeje muri iki gitondo uri muzima, shima Imana uvuga iti Imana wakoze. Ndetse nawe niba ugiye kuzindukira mu mirimo yawe muraka ka mwanya, cyane ko n'ubundi ari iby'agaciro cyane, nawe ndagira ngo ukande subscribe ndetse nkusuhuza cyane mwifuriza n'ishyanirwe ry'uyu munsi, kugira ngo imirimo yawe ise kugenda neza. Unangereka ko turi kumwe, igitekerezo cyawe ndaza kuba nyisoma gatanu ku kandi wabuherere hose murasazuba bw'igihugu cy'u Rwanda cyangwa se Jepfo, n'ubundi nyereka ko turi kumwe kugira ngo turusheho kubana gatanu ku kandi. Niba uri mu mashyamba ya Kongo nawe nyereka ko turi kumwe mu makuru meza ibiganiro, by'umwihariko niba ukunda amakuru ya politike birashoboka cyane ko waba wanyereka ko turi kumwe, ndetse unakanda subscribe aho ngaho kukamenyetso k'umutuku, kubera ko ni iby'agaciro cyane. Ndetse nawe nanone niba usanzwe udukurikirana ukabuherereye muri za Kenya, aho ngaho rwose turagusuhuje cyane, bivuze ko aho waba uherereye hose mu mpande zose z'isi. Ndagira ngo n'ubundi ngubwire ko mba nkubona gatanu ko kandi wamaze kuwataga igitekerezo cyawe n'akadarapo kaho uherereye. Ongera n'ubundi unyere ko turi kumwe kano kanya mu mpande zose z'isi, n'ubundi ndaba nkubona gatanu ko kandi nomara gutanga igitekerezo cyawe wamaze no kuba wakanda subscribe, n'ubundi urabamaze kubashyira itafari ryawe ahangaha. Ikaze rero mu makuru ndetse n'ibyegeranyo biteguranye ubuhanga. Gusa muri uyu munsi n'amakuru mu gitondo ya tariki 26 z'ukwezi kwa 9, ikaze M23 rero yamaze kuba yakora ibitangaza ku butaka bwa Congo. Birumvikana imaze kuba yafata uduce tugiye dutandukanye, by'umwihariko kari agace ka Moko n'undi kabasibanuro ry'intambara. Amaze iminsi yumvikana mu Rwanda ariko kugafata byarananiranye, ariko kuri ubu bisanga ibyo amaze kuba byagera ku iherezo, kubera ko M23 yamaze kuba yavuga ko n'ubundi bigomba gukorwa byose. Felix Antoine Tshisekedi hagomba kuzabaho ibiganiro, ngo bitari ibyo abaturage bazakomeza guhora
mu kizere kidahari cyangwa se M23 igafata uyu mugiragoma yamara gufata uyu mugiragoma byose bikaba birangiye nibyakomeje kugenda biragarukwaho n'abatari bakiye ndetse binatungura abantu benshi ndetse bamwe banavuga ko bidashoboka ko M23 ishobora kuba yafata uduce by'umwariko Kivu zombi ikazishyira mu biganza byabyo ibyo rero nibyakomeje kugenda biragarukwaho ndetse ko mu gace ka Moko M23 yamaze kwahitanamo abasirikare bawazarendo n'ubundi bagiragezaga kuba bakambura abaturage inka zabo hara ku butaka bwa Kongo babaguye gitumo kuko n'ubundi hari murabizi ko muri karagace ka Moko harimo abaturage bavuga ikinyarwanda benshi cyane bityo abasirikare bawazarendo bashakaga kuba bakambura abaturage ibyabo ariko ntago byabakundiye kuko M23 yatabariye mu gihe nibyakomeje kugenda biragarukwaho n'ibinyamakuru byo bitandukanye by'umwihariko Kivu Morning Post cyanditse nanone kigira uti mu mugiragoma hakomeje akarengane gakomeye cyane by'umwihariko ku baturage batavuga ururimi rumwe n'abakongomani ubwo n'abaturage bavuga ikinyarwanda bivuze ko byakomeje kugenda n'ubundi biragorana ku bw'insinzi ya Frex Antoine Tshisekedi akimara kumva ko u Rwanda rwibuze ko rwafatirwa imbihano ndetse akishima bihambaye cyane asa nk'userebora ndetse anabwira abantu bose ati none ubu ngubu igisigaye ni kimwe nuko twabwira amahanga MONUSCO ikava muri Congo tukirindira umutekano nk'abaturage kuko ubu ngubu byose birashoboka ibyavuzwe na Frex Antoine Tshisekedi yemeza neza ko ubu ngubu ashoboka ko bishoboka ko yakinindira umutekano ku butaka bwe asaba MONUSCO ko yasubira inyuma ubundi abaturage cyangwa se abasirikare be akaba aribo barinda umutekano wa Congo gusa benshi bavuze ko ari agahezo ko kugira ngo abashiko bakica abaturage bavuga ikinyarwanda nk'uko byakomeje kugenda biragarukwaho n'abatari bakeya kubera ko ngo ibi bintu ntabwo bisanzwe ndetse ngo ni ibintu bidashoboka kubera ko imitwe ibarizwa muri Congo isaga 270 hafi aho ngaho niyo mpamvu rero ibi ngibi bitashoboka by'umwihariko kuba barinda iki gihugu bonyine biragoranye bamwe rero bavuze ko ari agazi ko kugira ngo abone umutekano kwa bakica abaturage gusa nanone tukaza kugaruka ku makuru avuga ko yashimiye MONUSCO by'umwihariko by'indani avuga ko bakoze cyane kandi kabashimira yivuye inyuma ku byo bamaze iminsi bamukorera by'umwihariko cyane ko bamaze nk'imyaka 25 muri Congo abashimira by'indani n'ubundi ababwira ati mwarakoze ariko mudufashe muve muri Congo ubu ngubu bisangaho twakirindira umutekano kandi turabibamye tubishimangira bityo rero muduhe agahenge natwe dukora akazi kacu nk'abaturage ndetse n'abasirikare muri rusange natwe twigaragaze tubereke ko n'ubundi natwe dushoboye birumvikana ibihano byahawe u Rwanda nago biragaragara ariko n'ubundi gahunda no kubashinze gukora n'umutwe M23 kandi nyamara bo barimo baragirute barimo barahakana ibi birego bivuye inyuma ngaho rero ongera ungereke ko turi kumwe ukanda subscribe share comment nuze kubyibagirwa kubwira ngo uri wagaciro cyane mu gihe cyari cyo cyose waba waramaze kuba wakanda subscribe n'ubundi ndongera ngo ubwire ngo niba uri mu mirimo yawe mu mirimo yitandukanye ndakubwira ngo n'ubundi ongera unogerwe n'ibyo ugiye gukora kuri uyu munsi ungereka ko turi kumwe aho wabuherereye hose mu mpande z'igihugu cy'u Rwanda mu mpande z'isi ubwo ni muri Amerika ibindi bihugu bigiye bitandukanye ndagira ngo n'ubundi nawe ngereke ko turi kumwe igitekerezo cyawe ndaza kuba nyisoma gatanu ku kandi kubera ko n'ubundi amaze kubahitamo neza mu makuru ibiganiro rutwe tukugezaho umunsi ku munsi aya ari amakuru ya mu gitondo birumvikana nkubwira ngo uri wagaciro cyane ciao ciao.